Amateke kandi akurinda kuba wagira uburwayi bw'amaso. Kubera iki? Kubera iriya vitamine A dusanga mu mateke. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo ntiwaha umwana amateke, nyamara amateke ni ikiribwa kimwe cyiza ku mwana, kandi bimurinda constipation, bimurinda kurwara amaso hato na hato. Amateke, murumva ko iyo urya amateke udahura n'ibibazo byo kugira amagufwa. Kubera iki? Kubera uriya mwungu dusanzemo wa calcium. Iyi calcium iyo uyifite ntuhura n'ibibazo by'amagufwa. Amateke kandi agufasha kutagira. Muraho neza, mumeze neza? Ndabasuhuje aho muherereye, natwe turi amahoro. Ya, ubushize muzi ko twari twakoze ku bijyanye n'imyumbati, akamaro k'imyumbati. Uyu munsi wa none tugiye kuvuga akamaro k'amateke. Ariko tutaratangira, reka mbanze mbibwire. Hari abantu benshi banyandikiye inbox basaba kwibwira, ndabaga ubwo mubisabye nta kibazo. Ku mazina nitwa Nyanduhura Esperance, ndi umumama, ndubatse, mfite abana batanu. Ya, reka rero dutangire isomo ry'uyu munsi. Turiga ku bijyanye n'amateke. Rero amateke akomoka muri Aziya. Amateke kandi arimo amoko atandukanye bitewe n'aho yagiye ava. Amateke abantu benshi bayazi ko ari ibiryo by'abatishoboye, nyamara ari ibiryo bidufitiye akamaro ku mubiri wacu. Amateke kandi abantu benshi bayaziho ku biryo by'abantu b'abakecuru bo mu cyaro, nyamara amateke ari ibiryo byiza bifitiye akamaro umubiri wacu. Amateke kandi dusangamo amavitamines atandukanye. Harimo vitamine A, harimo vitamine B, harimo vitamine C, harimo na vitamine E. Murumva ko amateke arimo amavitamines agize akamaro ku mubiri wacu. Amateke kandi dusangamo imyunyungugu itandukanye nka za manganese, potassium, magnesium na calcium. Murumva ko kandi mu mateke harimo intungamubiri zitandukanye. Rero aya mateke rero ni intungamubiri nziza cyane ifitiye akamaro bitewe n'iyi vitamines dusanzemo. Mu mateke kandi arimo ibitera, akozwe mu bitera imbaraga. Rero ku bantu bakunze gukora utuzi dutandukanye, utuzi tw'imbaraga, twabagira inama y'uko waza urya amateke nk'ibiryo byawe bya buri munsi, kugira ngo umubiri, iyo umubiri ufite imbaraga urakora, iyo umubiri wawe ufite imbaraga ntacyo utakora, ariko iyo umubiri uri weak uhora urwara, akarwara kaza kose kakagufata kakakurusha imbaraga, ariko iyo umubiri uri strong ntacyo utakora. Ikindi kandi ku bantu bakora siporo zitandukanye, tubakonseya kandi kurya amateke nk'ibiribwa bya buri munsi. Breakfast ushireho amateke, mu ijoro ushireho amateke nk'ibisanzwe. Amateke murumva ko akozwe mu bitera imbaraga. Amateke kandi akurinda kugira uburwayi bwa constipation. Murumva ko amateke adufitiye akamaro. Amateke akurinda iriya constipation. Kubera iki? Kubera iriya fiber ifite. Mu mateke kandi agufasha mu kugira ubudahangara umubiri. Urumva ko kubera iki? Kubera iriya vitamine C iri mu mateke. Iyo wariye amateke ayakurinda. Kurwaragurika uturwara tuje twose nka za giripe, nk'amavirusi atandukanye, amabagiteri atandukanye, iyo akugezeho asanga umubiri wawe uri strong, white blood cells yawe imeze neza, idafite infection mu maraso cyangwa se mu yandi. Murumva ko amateke adufitiye akamaro. Amateke kandi akurinda kuba wagira uburwayi bw'amaso. Kubera iki? Kubera iriya vitamine A dusanga mu mateke. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo ntiwaha umwana amateke, nyamara amateke ni ikiribwa kimwe cyiza ku mwana, kandi bimurinda constipation, bimurinda kurwara amaso hato na hato. Amateke kandi agufasha mu kutagira ibibazo by'amagufwa. Murumva ko iyo urya amateke udahura n'ibibazo byo kugira amagufwa. Kubera iki? Kubera uriya mwungu dusanzemo wa calcium. Iyi calcium iyo uyifite ntuhura n'ibibazo by'amagufwa. Amateke kandi agufasha kutagira ibibazo by'umutima kubera iriya amidon ifitemo. Iyi amidon rero ikurinda iriya cholesterol mbi iziba imitsi itembeza amaraso mu mutima, bigatuma rero wagira ikibazo cy'umubyibuho ukabije, imitsi yawe ikaziba. Ariko iyo urya amateke akurinda uriya mubyibuho ukabije. Murumva ko amateke adufitiye akamaro mu mubiri wacu. Amateke kandi akurinda kuba wagira uburwayi bwa cancer. Rero murumva kubera iki? Kubera iriya polyphenol ifite igufasha mu kwirinda za kanseri zitandukanye, nka kanseri yo mu mara, nka kanseri yo mu mabere ku bamama. Murumva ko amateke adufitiye akamaro kenshi. Amateke kandi akurinda umubyibuho ukabije kubera iriya fiber ifite ndetse na amidon. Idufasha mu kwirinda kuba wagira uriya mubyibuho ukabije. Amateke kandi akurinda kuba warwara indwara ya goutte. Iyi ndwara ya goutte ni mbi cyane, ituma ugira uburibwe mu magufwa na he handi. Murumva ko amateke afitiye akamaro umubiri wacu. Amateke kandi akurinda umuvuduko w'amaraso kubera uriya mwunyungugu dusangamo wa potassium. Rero iyi potassium ikurinda kuba wagira umuvuduko ukabije w'amaraso. Kandi ndetse n'abantu benshi barya ibibabi by'amateke batazi akamaro kayo. Aya mababi y'amateke aturinda umubyibuho ukabije. Iriya iwacu mu cyaro twabaga muri Congo, abantu benshi bitaga ibibabi by'amateke igitiga cy'ibiryo by'abakecuru, batazi. Nyamara abasaza bacu murabona ko bagezaga imyaka 100, bagezaga imyaka mirongo ingahe, kubera ko barya ibintu bifite akamaro umubiri wabo. Ariko twebwe ubu ugasanga turi kurya amachips, turi kurya inyama, turi kurya ibiki bidafitiye akamaro umubiri wacu. Murumva ko n'ibibabi by'amateke babirya bazi, wenda ntibari bazi akamaro kabyo, ariko nyamara bikurinda umubyibuho. Wowe ushaka kutabyibuha uze urya amateke, urye kandi n'ibibabi by'amateke. Mwe mu ruvuga rwanyu mubyita gute? Twe tubyita igitiga, mwe sinzi ko mubyita, ariko mbabwiye ku ncamake ibibabi by'amateke akamaro bigufitiye. Bikurinda iki? Umubyibuho. Abantu benshi bagiye banyandikira bansaba ngo se ni ibiki barya byabagabanya umubyibuho? Muzamurya amateke, murye imyumbati. Murye ibintu bitera imbaraga umubiri wacu. Umubiri wacu ntusaba ibintu by'amavutavuta, usaba ibiwutera imbaraga kuko tuwukoresha akazi gatandukanye. Murumva ko kandi amateke adufitiye iki akamaro? Aturinda ziriya ndwara zose twagiye tuvuga. Rero niwita ku mubiri wawe, uzakurinda kurwara indwara zito na zito. Murumva ko bidufitiye akamaro. Rero nabakangurira gukora subscribe kuri channel yacu y'ubuzima bwiza, mukore na share, mukore na comment, mutubwire aho mutasobanukiwe. Turi hano ku bwanyu, namwe muri hano ku bwacu. Mugire ibihe byiza, muri abantu beza, mwagiye mutwereka ko mudukunze. Mukomeze mudushigikire, muduteze imbere. Naho ubutaha.